akagenda akabwira umukiriya pastor ati rura rusengero n'abakristo barurimo uranyishyura ngahe, maze abakristo bakagurishwa, urusengero rukagurishwa, abakristo ntibazabimenye, maze abakristo babyumva bakarira. Turabasuje mwese abakurikirana ibiganiro byacu uko bukeye nuko bwije. Amahoro y'Imana abane namwe. Uyu ni wa mwanya tujya tubagezaho ibiganiro byacu by'insanganyamatsiko yo muri iki kinyejana tugezemo. Rero uko bisanzwe ni cya kiganiro mujya mugezwaho na Ndererimana Jeandedieu utuye muri Amerika muri leta ya Kentucky. Insanganyamatsiko yacu kuri uyu munsi nitubwira ngo amarira abakirisito n'abayobozi b'amadini barimo kurira mu gusenywa kw'insengero ko mu Rwanda. Iyo niyo insanganyamatsiko yacu. Reka nsubiremo. Amarira abanyamadini barimo kurira kuko gusenywa kw'insengero z'abayobozi b'amadini n'abakirisito mu gihugu cy'u Rwanda. Rero reka turebe ayo marira abakristo barimo kurira. Ayo marira se n'ay'ukuri? Ese ayo marira ntabwo ari ay'ukuri? Rero ndagira ngo mukurikirane iki kiganiro kuko duhora tubagezaho ibiganiro byacu. Rero mukomeze mukurikirane neza kugira ngo tubashe kujyana. Rero kuko twababwiye amarira abakirisito barimo kurira, abayobozi b'amadini barimo kurira kubwo gusenywa kw'insengero zabo basengeragamo. Iyo dusomye mu gitabo cya Matayo igice cya 5 umurongo ni wa 3, haravuga ngo hahirwa abashavura uko aribo bazahoza. Hahirwa abashavura uko baribo bazahoza, aribo bazahozwa. Ese ishavu ririho muri iki gihe ni rimeze bite? Ishavu n'amarira birimo kurirwa ni bimeze bite? Nk'uko bisanzwe hari akaga kariho muri iyi minsi y'imperuka. Burya amarira ajya aboneka atari ibyishimo. Amarira ajya aboneka hari ibibazo. Hari abarira bapfishije, hari abarira bakubiswe, hari n'abarira bashomeye, hari n'abarira babuze ibyo biba. Buri muntu wese agira amarira ariramo. Hari n'urira arizwa n'ibyaha bye ndetse n'ibya mugenzi we. Murumva bose n'ukurira, ariko hari amarira akenewe. Reka mbabwire ko igihe ikigirwamana cy'Ibeteli cyasenywaga n'umuhanuzi w'Imana aturutse i Buyuda, ntabwo abatambaga n'abatambirwaga ibyo bitambo bashimishijwe nuko umuntu w'Imana yagisenye. Uyu yari Rehobowamu wari warasubiye inyuma akubaka igicaniro, abantu bakahatambira, bari barahayotse,
ariko Imana yemera ko icyo gicaniro gisenywa, maze ituma umwana wayo w'Ibuyuda nawe imuha kondisiyo ikitonderwa agomba kwitondera. Nugera ntukarire ntukanywereyo. Yaragiye agerayo akora umurimo Imana yamutumye, asenya ibigirwamana. Abatambyi basengaga icyo kigirwamana harimo umutambyi mukuru wacyo. Abahungu be baza bamubwira ibyabereye i Buyuda, ntabwo banezerewe rero. Ndagira ngo mbabwire ko iyo nkuru yabaye incamugongo. Abaryaga ibitambo bararize, ariko amarira aragenda agera kuri nyiri ugutambira, kuko ibyo byari bibereye mu maso ye araza arareba. Bavandimwe, abona ikigirwamana cyasenyaguritse, umututu wageze hasi, cyabaye ivu. Ati nimumufate tumwice. Ukuboko yagutunze umuntu w'Imana, kuko yarahagarikiwe na marayika, kuboko guherayo. Ndababwiza ukuri ko kwaranyunyutse. Yongera asaba ko umuntu w'Imana yavuga ijambo rikomeye, maze ukuboko kugasubira nk'uko kwari kuri. Bavandimwe, niko byagenze. Yarongera arasaba ukuboko gusubira nk'uko kwari kuri, aritahira rero. Abahungu b'uwo musaza nawe watambiraga icyo kigirwamana bamenya inkuru z'ibyabereye muri icyo gihugu batambiragamo ikigirwamana. Yaraje kurikira umuntu w'Imana, ati mbese ni wowe muntu w'Imana wavuye i Buyuda? Undi ati ni njye. Reka mbabwire ko yabaye inkuru y'incamugongo icyo gihe. Turasoma mu gitabo cya Amose, igice ni cya 9:11, haravuga ngo nzategeka kandi nzagosora inzu y'Isiraheli, nta n'urugano ruzagwa hasi. Ese ahari yemwe bayobozi b'amadini, ishungura ryaba ryageze muri mwebwe ariko ntibubimenye. Reka mbabwire, amarira y'uburyarya yabaye mu gihe cya kera. Uwitwa Delila, muzamusoma mu gice cy'Abacamanza cya 21, muhere ku murongo wa mbere. Delila uyu muramuzi, yari inda ya Samusoni, ariko igihe yamushakagamo imbaraga yaramuryaryaga kugira ngo amwice. Amarira yarize kugira ngo amubwireho imbaraga ze ziri, yari amarira y'uburyarya ndetse y'ubwicanyi. Ayo nta gaciro yagize imbere y'Imana, ariko imbere y'Abafilisitiya yagize agaciro kuko yageze ku musaruro wayo. Hari abajya mu nsengero, bari bamaze igihe bajya mu nsengero, ugasanga bari kurira, bakarizwa nuko bari bazi ko bari bucyure amafaranga menshi mu rusengero batuye, bakabona ntayo babonye make, bakarira. Igihe Lazaro yapfaga, muzabisoma mu gitabo cya Luka, batumye kuri Yesu yaje, Lazaro yapfuye. Lazaro Yesu yaramukundaga. Bavandimwe, ahageze na Yesu asanga hari abagore barimo kurira, Mariya na Marita barimo kurira. Yesu yitegereje uburyarya bw'amakorari y'Abayuda baje bari kurira n'uburyarya, baje kurira amarira bari buhembwe, maze Yesu yitegereje ibyabo azapfiramo, nawe ararira. Mu babonaga abantu barimo kurira bose na Yesu arimo, bibwiraga ko bose babajwe n'urupfu rwa Lazaro, ariko siko byagenze. Uwari ubabajwe n'urupfu rwa Lazaro by'ukuri yari Yesu Kristo wenyine. Abandi bariraga kubwo kugira ngo bahembwe. Ese we hamarira urimo kurira, wa munyarwanda we,
nayahe kubwaho wasengeraga hawe ubanganye. Nzategeka kandi nzagosorera inzu y'Isiraheli, nta n'urugano na rumwe ruzigira rugwa hasi. Ese ishumurani ryaba ryabagezemo ntimubimenye? Igihe kiraje kandi kirasohoye. Abayobozi b'amadini benshi, ndababwiza ukuri, bubatse insengero nka za zindi nyinshi z'ibigirwamana byo gutambiraho ibitambo bidashimwa n'Imana. Birashoboka ko Imana ariwo muyaga yazinyuzamo, maze abantu bakarira babona zisenyagurika, kandi ari umugambi tutazi icyo ari cyo. Niba ari umugambi w'Imana, irashaka kugira kubaka insengero ntabwo ari n'ikibazo. Zishobora gusenyuka katerepurari zikazisenya, ariko kubwo kureba uko abakristo bahagaze n'uburyarya bwabo, kuko amaboko yazubatse niyo azongera kubaka izindi. Ibitaka bibumbwa ntabwo ari cyo kibazo, ahubwo tubanze turebe ko imitima yacu nayo yasenyaguritse. Kuko niba wabonaga amahahiro mu rusengero ukarya ari uko wavuye gusenga, watsonsobye imbaraga z'abaturage, ntabwo uzongera kubona icyo kintu. Muzabisoma mu gitabo cya Yesaya ndetse no mu gitabo cya Yohana igice cya 11 ukuntu byari bimeze ku bungeri. Tuzareba amateka y'abungeri gito, ariko cyane cyane ndita ku marira y'abakristo batoya bayobywa n'intumwa zitwa ko ari intumwa nyamaratarizo. Ese waba uri kuririra ku rusengero rwo mu mutima wawe ukarizwa n'ibyaha byawe, cyangwa uri kurizwa no ku insengero zasenywe? Hari abapasito benshi, abanyamadini benshi bari kurizwa no ku insengero zasenywe, cyangwa aho bategaga amaramuko hamaze gusenyuka. Ntabwo ibyo bintu Imana yigeze ikunda abapasitoro b'indyarya cyangwa abakristo b'indyarya. Muzasoma mu gice cya Ezekiyeli igice cya 9, muzasoma guhera ku murongo wa mbere kumanura kugeza muri 13, ngo Imana yabwiye marayika ngo genda ushyire ikimenyetso mu gahanga k'abanihiri bizira bikorerwa mu isi bikabatakisha. Ngo babandi babwira numva umurongo wa 4 ngo munyure mu murwa mumukurikiye, amaso yanyu kubabarira akubite, mwe kubabarira umusaza umukecuru, ariko ufite ikimenyetso mwe kumwakura. Imana yohereje intumwa zayo. Hari abantu bari kurizwa n'ibyaha byabo n'ibya bagenzi babo, ariko abenshi bari kurizwa nuko ubushomeri bugiye kubageraho, bari bateze amakiriro mu nsengero. Ntawe uri kurizwa nuko isoko ryafunzwe. Abantu benshi bari bararetse inzira nyinshi z'uburyo bariganyagamo, baca mu nzira yo kujya gusenga kugira ngo babone inzira y'ubujura. Ntabwo Imana ibyo izabyihanganira, igera igihe igashaka igihe izo nzira zisenyuka. Bisubiremo, nigeze no kubivugaho. Leta iyo ibonye ibintu nk'ibyo harimo uburiganya, nayo irahaguruka. None se niba ufite miliyoni 100 cyangwa 200 kazishora mu baturage, kajya ari kubaka urusengero ku musozi, wigize pasiteri, biratangaje cyane. Warangiza ukagira abakomisiyoneri mu nsengero, hajemo abakomisiyoneri, hajemo abakarasi, bakajya gusomba abakristo mwitange, nuko bakajya hariya
mwagiye umugambi wanyu muti mwitange kajari uti nitanze amabati 100 nitanze 30 amasima imifuka 10 buri muturage waje gusenga ati nanjye ntabwo nsigaro nawe ukitanga nyamara mufite uwo muri gukiza ntabwo mwarega icyerekezo icyari cyo umurimo amakuru y'umurimo ageze he nshuti z'Imana ndagira ngo tujye turizwa n'amarira ndavuga ngo amarira y'abaturage barimo kurira bari kurizwa nuko bitanze ibyabo babyitangira indyarya zitagira aho zishingiye wajya kumva umupatro cyangwa se boss araje ati pastor runaka rura rusengero ramangaye cyangwa kagenda kabwira umukirere pastor ati rura rusengero n'abakristo barurimo uranyishyura ngahe maze abakristo bakagurishwa urusengero rukagurishwa abakristo ntibazabimenye maze abakristo babyumva bakarira barijijwe n'ubwitange itanze barijijwe nuko batongeye gusengera muri rwa rusengero rwabo reka dukomeze tuganire kuri aya marira abakristo barimo kurira kubw'ubwitange bagiye bitanga ku nsengero zikaba zamaze gufungwa ndetse no gusenywa uzabyifata mute esa amarira urimo kurira ni bwoko ki reka dukomeze dukurikirane iki kiganiro cyacu ishingane kuri Yesu fatubwishingize kuri we namwiganiye mu Kristo bizaba biruhije n'igihe cyo gushikama ugahamya Yesu wamenye sigihe cyo gutangira urugendo turimo abimenyereje kare kubana na Yesu ibo wasambuka Yorodani uzaba yuzuye maze tukafate hakujikanani maze tukafate hakujikanani nukuri ishingane kuri Yesu fata ubwishingizi kuri we ndababwiza ukuri udafite ubwishingizi ntabwo ari bwa bwishingizi tuzabona mu gihe kiri imbere tuzigaho icyo bita ubuzima gatozi ntabwo ari ubwo burimo kuvugwa ni muri Yesu ubwishingizi ufite ni bwoko ki reka ngaruke Delila yagambaniye Samusoni amunogoramwo amaso amarira yarize ayabonamo umusaruro wo kwica Samusoni hari abantu nabo barizwa nuko babuze aho bategera abagenzi babo bakajya kumutegera mu rusengero kugira ngo abone uburyo azabona umwana we cyangwa se abone uburyo azamwiyegereza ngo abone uko amuhitana yabona rero insengero zasenyutse akarizwa nuko abuze aho azongera kumubonera ayo marira ntabwo Imana yemera hari amarira arirwa adafite ishingiro igihe Yosefu mu Egiputa yashakaga gufatwa ku ngufu kugira ngo asambane n'umugore w'umwana Yosefu yaramwikuye umugore agira ikimwaro ararira arizwa nuko Yosefu abadasambanye nawe byamukurijemo kujya mu nzu y'imbohe ese ayo niyo marira avugwa ntabwo bishoboka amarira umukristo arimo kurira yaba uwo mu gihugu cyo mu migabane y'Uburayi yaba muri Afurika cyangwa mu Rwanda urukurizwa nuko utari bubona aho kongera guteranira ariko amateraniro meza menshi Imana yarayateguye ndakurangira amateraniro menshi ashobora kubera iyi ni imirabyo inkuba ziri inyuma ni ikigaragariza abakristo ko bari bakwiriye kuva mu iroro bari barimo insengero zigira umumaro iyo harimo kwihanisha by'ukuri insengero z'abasenga Imana by'ukuri zigira agaciro kuko habamo umwuka w'Imana izirimo umwuka w'Imana habamo kwihanisha abantu abari abasinzi bagahinduka abakristo abari abasambanyi
bagahinduka abakristo, abari abajura bagahinduka abakristo. Niwo mugambi w'Imana, niwo mugambi w'amateraniro. Ntabwo umugambi waho guteranira ari ukurimbisha. Muzasoma Yesaya we yaravuze ati mbese muzanyubakira nzuki, ni hantu hehe nzaturiza? Ati icyo yitaho cyane ufite umutima umenetse agahindishwa umushyitsi n'ijambo ryanjye. Ni Imana ishaka. Insengero rero mu gusenyuka kwazo no gufungwa kwazo, musenge, Imana izatanga igisubizo. Indyarya n'ibyegamizi n'abaje gukarata mu nsengero, ishungura ribarimo bagiye gusubira iyo bavuye, maze Imana yongere itange itegeko ryayo. Kuko leta ari umukozi w'Imana uhoresha uburakari, Imana yo inamunyuramo, inyura muri leta, leta igakora icyo gikorwa cy'abakristo badamaraye. Kuko Imana Nebukadinezari, Imana yavuze ati nzatuma umugaragu wanjye Nebukadinezari azabatsemba, azarimbura urusengero rwanyu, azarurimbagura. Ibyo byasohoreye mu itorero ry'abayuda, Bayahudi. Barasenyerwa, abandi baranyagwa, abandi barafungwa bitewe nuko bari bahugiye mu mihango n'imigenzo. Ese natwe twaba duhugiye mu mihango n'imigenzo, nuko ukajya hari ukarira? Imana ishobora kunyura muri leta iti bya byegamizi n'indyarya byamaze kuvaho, abana b'Imana nibongere basenge. Kubw'amasengesho y'abasenganye umwete by'ukuri, maze Imana ikongera igahabwa icyubahiro, inzira zasibye zikongera zigasiburwa, nuko ijambo ry'Imana rikamamara, kuko riba ryicira inzira. Ntabwo waca inzira ijambo ry'Imana ngo ricire inzira, ahubwo ijambo ry'Imana niryo rigucira inzira. Mureke aya masaha tumenye amarira tugomba kurira yariyo. Amarira meza se nayahe? Amarira ni yayandi tubona mu gitabo cy'Imana. Yesu yaririye Yerusalemu, arizwa n'ibyaha bigiye kuyibaho. Abana b'Imana mu gitabo nababwiye cya Matayo 3:5-4, hahirwa abashavura kuko ari bo bazahozwa. Bashavuzwa n'ibyaha byabo, bashavuzwa n'ibiri gukorerwa mu isi, bashavuzwa nuko babuza kongera gusengera. Abo ni abasenga Imana by'ukuri ndimo kuvuga. Nimusenge, amarira yanyu azabona igisubizo. Kwaba ukwezi kumwe, yaba amezi 2, yaba 3, yaba 6, yaba umwaka, yaba imyaka 2, ntabwo amarira asenganye kwizera ajya buri gisubizo. Narababwiye ngo nta sengesho na rimwe bishobora kuba umunyaga, nta na rimwe rwose. Nta sengesho, isengesho ryose risenganywe umwete n'imbaraga no kwizera ribona igisubizo. Ntabwo ari za nsengero zo kwirirwa abantu babyina nk'abari mu kabari. Ntabwo ari za nsengero ujya kubona ukabona umuntu ari kubyina yinyonga yibona. Izo ntabwo rwose izo Imana ibyemera. Ntabwo insengero z'Imana zabaye akabari. Ntabwo insengero z'Imana ni insengero zo gusengerwamo n'ab'umwuka. Muri urusengero rw'Imana tubanza twubaka insengero z'imitima yacu. Yemwe bantu mwasenyewe insengero, mujye hamwe musenge, musane insengero z'imitima yanyu. Zasenyutseho muba mwarimbutse, ariko zubatswe muba mukomeye nk'amabuye. Naho iz'ibiti, iz'amabuye, iz'ibyatsi bikenyeri, ibyo byose umuriro wabikongora bigashya, ugasanga nta rusengero habaye amatungo. Yerusalemu narwo Salomo yararwubatse, rwakubitwagaho n'izuba rugahinduka nk'ikirahure.
ariko Titusi yaraje ararusenya. Haba amatongo baragarutse barasana, ba Nehemiya barahasana, rurongera rurahagarara. None se wowe kubera iki insengero ziri gusenywa ubwiwe n'iki ko zitazongera gusana? Hari ingoro z'ibigirwamana zihishumo, Imana ishaka ko nazo zisenyuka ku mugambi wayo. Hari insengero z'ukuri, izo Imana izemera ko zishobora kugendera muri izo ngizo, ariko Imana yogere izagera igihe zisubizaho zongere zubakwa, kandi zizubakwa n'amaboko y'abantu. Itegeko rya Hagayi rishobora kuzagaruka riti nimuzamuke muteme ibiti, mwongere mugaruke mushinge mwubake, maze ijambo ryanjye ryongere kwigishwa ryamamazwe hose. Abashomeri, abakarasi bazaba bamaze kugenda. Shobora kuba uri umwizera w'umukarasi, ntabwo amarira yawe azahabwa agaciro, uzarira kuko wabuze ibyo uri ugende. Ushobora kuba uri umwarimu w'umukarasi, uzabona mu bizera ntacyo ubonyemo ugende. Ushobora kuba uri pasitoro w'umukarasi, revera w'umukarasi, amarira yawe ntacyo azamara igihe utari gusenga by'ukuri. Ntabwo Imana ikeneye insengero zo gutambirwamo ibigirwamana. Nubwo ku isi hari kuboneka amadini ngo ya Satani niki, azaboneka kuko Satani nawe yigira nka marayika w'umucyo azakora. Rero tumenye ko ishungura ririho, ryaratangiye kandi rirakomeje. Imana rero ibaha umugisha, iduhe gusenga turizwe n'ibyaha byacu n'ibya bagenzi bacu. Mu gitabo cy'Ibyahishuwe igice cya 24 hari ijambo ritubwira ngo izahanagura amarira yose ku maso yabo, izahanagura amarira yose ku maso yabo. Urupfu n'umuborogo ntabwo bizabaho ukundi. Bivuga ngo abari kurizwa n'ibyaha byabo n'ibyabagenzi babo, Imana izahanagura amarira yose ku maso. Abari kurizwa n'ibyaha byabo bagatemba inyuma mu mutima n'inyuma, bagiye guhozwa. Hahirwa abashavura kuko ari bo bazahozwa. Hajya hahozwa uwashavuye, uwarize. Niba uri kurira by'ukuri, utarijijwe n'uko wajyaga kwiyerekana mu rusengero, Imana izaguha igisubizo. Niba uri kurizwa n'uko akaga kazi y'abakirisitu, Imana yiteguye kugasubiza, kuko Imana iri kugosora intara yayo. Igosora rishobora guhera mu gihugu cy'u Rwanda, rigakurikizaho mu Buganda, rigakurikizaho mu mugabane w'Uburayi, rigakurikizaho hano muri Amerika, isi yose izanyuzwa mu kayungiro k'Imana cyangwa se ku ntara y'Imana. Imana igosora. Nimara kugosora, igosora ry'Imana rituruka aho rishaka. Buri muntu wese rero azashyira ukwizera kwe mu mbaraga z'Imana, maze imbaraga, niba ari imbaraga iva mu ijuru isuzumwe, niba ari imbaraga iva ku mwanzi nayo izasuzuma. Imana idufashe, iduhe kurira amarira y'ukuri, kuko umubwiriza we yaravuze ngo, ndetse na Pawulo yabisubiyemo ngo tubabarane n'abababara, turirane n'abarira. Ab'insengero zabo ziri gusenywa zikagendera mu zindi kubw'akamama, turi kubarira tubasabira. Twishimane n'abishima. Imana yo mu ijuru izatanga igisubizo, kuko igisubizo cyayo kidatinda. Umwuka w'Imana akomeza abafashe mu izina rya Yesu.